Mu murenge wa Nyamabuye wa karere ka Muhanga niho hatangirijwe amarushanwa ku kwezi kwahariwe ibikorwa bya polisi ku isuku n'isukura no kurwanya igwingira ry'abana mu ntara y'Amajyepfo. Igikorwa cyabimburiwe na gahunda y'igitondo cy'isuku yakozwemo ibikorwa byo gukubura imbere y'amaduka, gusukura imihanda, gutunganya ubusitani no gusibura rigore zitwara amazi. Umuyobozi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo, Assistant Commissioner of Police Claude Tembo, yabwiye abatuye n'abakorera mu murenge wa Nyamabuye ko isuku ari yo soko y'ubuzima. Abasaba kugira isuku ku mubiri aho bakorera naho baba, badategereje ko ubuyobozi bubibasaba. Ntabwo twagira umutekano tutari bazima, kandi muzi yuko isuku ari yo soko y'ubuzima. Biradusaba rero mbere na mbere kugira ikindi dukora, kubanza kwisuzuma, haba ku mubiri wacu, haba aho dukorera, haba aho tuba, tukareba ko hari isuku. Twariho tureba nk'ahangaha umwanda uhari ushobora kuba ari n'uw'ijoro rimwe biturutse ku byo gukora. Ariko twe gutegereza ko Gitifu ari uza kubikubwira, we gutegereza umuyobozi w'iyo nzu cyangwa uwo muhanda ukoreraho, nawe ubwawe utari wataha nimugoroba, banza ubikore, biguhe umwanya wo kuza gukora mu gitondo utarinze kujya kubanza gukora isuku cyangwa abantu banze kuza kugusanga kubera wawe hari umwanda. Nyirandagijimana Clarisse ucururiza mu mujyi wa Muhanga na Ndayisenga Jean de Dieu wavuye mu karere ka Gisagara aje kurangura ibicuruzwa mu mujyi wa Muhanga, bavuga ko ibikorwa by'isuku bituma baca ukubiri n'umwanda bagakorera ahantu hasukuye. Bakaba basaba na bagenzi babo kwitabira isuku kugira ngo ababagana basange bakorera ahantu harangwa n'isuku. Igitondo cy'isuku ni cyiza kuko natwe tuba tubona turi ahantu hari isuku, tubona hatari umwanda. Natwe tuba tubona twicaye ahantu hasukuye, tukabona ahantu harasobanutse, nta mwanda uhari. Ubwo rero iyo mpageze nkabona nyine barimo barakora gutya, mba mbona nta kibazo bitwaye. Nanjye ubwanjye ntago nabura kuko nk'uko mba mbibona n'abandi bakora, nta kibazo. Yenda abaturage bakabyumva byaba ari byiza cyane, kuko gufata umwanya yenda w'amasaha nk'abiri umuntu agakora nk'akantu nk'aka ngaka, akantu ka rusange, nta kibazo kiba kirimo. Bwana Nshimiyimana Claude, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamabuye, avuga ko kurwanya umwanda ndetse n'igwingira mu bana ari byo bikorwa bagiye kwitaho, isuku ikagera kuri buri muturage kandi ikava mu mvugo ahubwo ikaba umuco. Ibikorwa rero tuzibandaho birumvikana, ngira ngo icya mbere mwanabibonye, buriya twahagurukanye ko Nyamabuye turi ku rugamba rwo kurwanya umwanda ndetse n'igwingira mu bana. Ni imwe muri siroga twahagurukanye kandi twifuza yuko izakomeza ikagera kuri buri muturage, ariko itari imvugo gusa, kuko n'ubundi aya marushanwa icyo agamije ni uko azarangira buri muturage wese amaze guhindura imyumvire isuku yabaye umuco. Muri uku kwezi hazakorwamo ibikorwa bitandukanye birimo gutegura indyo yuzuye kandi ifite isuku, gukoresha kandagira ukarabe, ubwiherero bufite isuku n'ibindi bikorwa biganisha ku isuku. Madame Kayitesi Alice, guverineri w'intara y'Amajyepfo, agasanga aya marushanwa agiye gufasha abaturage mu gukemura ibibazo bibugarije. Turasaba rero abaturage bacu mu ntara y'Amajyepfo kwitabira uku kwezi, ariko isuku ubundi ni ibihoraho. Twatangije gahunda y'igitondo cy'isuku, twagize amahirwe ko twayihuje n'ubu bukangurambaga kandi noneho bw'amarushanwa. Twizera rero ko bizadufasha gukemura ibibazo byinshi bicyugarije abaturage bacu, by'umwihariko ubwiherero butujuje ibisabwa, ubwiherero budakwiriye, abaturage bakirarana n'amatungo, abahantu dukorera hataba aho hakusanyirizwa imyanda, aho tugenda tubona hirya no hino hajugunyanze amacupa n'amasashe, ariko kandi bikanadufasha no kongera imbuga zitoshye cyangwa se ubusitani hirya no hino ku buryo bwongera ubwiza. Aya marushanwa ku isuku n'isukura no kurwanya igwingira ry'abana yatangijwe none, akazasozwa tariki 18 Ukuboza 2022, akazitabirwa n'imirenge yose uko ari 101 igize intara y'Amajyepfo. Itsinda rishinzwe gusuzuma ibikorwa byakozwe n'uburyo byashyizwe mu bikorwa rikazasura iyo mirenge, hanyuma umurenge uzahiga indi mirenge ukazahabwa ibihembo birimo imodoka ndetse n'akayabo k'amafaranga y'u Rwanda angana na miliyoni 26. Emmanuel Nsabimana, mu karere ka Muhanga.